wanditse ibintu by'ubugoryi nyine. Abana ni abanjye, sinababyaranye na musaza wawe, sinababyaranye na so, sinababyaranye na so wanyu, kabone nubwo yaba ari we, waba bafiteho uburenganzira kuruta mama we na papa we? Ufite ikibazo gikomeye. Kanizere ko mumeze neza cyane, abantu mwabonye ibi bintu mugahita mumenya ikintu ngiye kubabwira, munshyirire imitima muri comment. Umva hashize umwaka, ndumva umwaka urimo, hari bimwe mu bintu biri ahangaha mwabonye mu kiganiro nakoze, mu biganiro byabanje kuri channel yanjye nyifungura YouTube, ndumva kirimo ikiganiro kijya gusa n'iki ngiki, ariko hari abantu bambajije kuri nimero yanjye, hari abamamagaye babiri bari hano mu Rwanda, hari n'abandi bamama batatu bari Canada, bambajije ku bintu by'amavuta. Noneho nuko ukuntu nabivuzeho kera, harimo ibyo nyikoresha, harimo ibyo naretse, hari abambajije ku by'abana, hari umuntu wigeze kumbwira ngo nzamufashe ngo twite abana batatu, nzamufashe ukuntu yakitegura, ukuntu nyine ibikoresho yakoresha n'uburyo yabyitwaramo. Ariko ndi bugusubirizemo hano mu bintu bikeya, ntabwo byakunze ko tubonana ngo tuganire kuko yari yansabye ko twahura, ariko mu by'ukuri sinzi, umunsi wanjye usigaye urangira nkabona nanjye umbanye mutoya, rero birangora kuba hari igihe bishobora kumfata igihe kugira ngo mbashe guhura n'undi muntu, tugire ibintu tunoza, tugire ibintu dushyira ku murongo. Rero aho kugira ngo iminsi ikomeze yicume bizageraho mba umubeshyi kuri wowe, ndi bugusubize muri iki kiganiro. Nongere niyama abantu bo kuri TikTok cyangwa abantu mubona post zanjye aho ariho hose mukajya kwandikamo ngo nabariye amafaranga, mukashyiraho n'ibitutsi bidafite epfo na ruguru. Ndabiyamye. Ubundi uza kwandika muri comment niho uri busubirizwa amafaranga yawe, mwagiye mujya kuri RIB. Narabivuze ahantu hose hashoboka, mbivuga no ku bintu byose byanjye nkoresha, ngo ku bintu byanjye byose nkoresha kuko umuntu yemujinya kuri social media zanjye zose nkoresha, nabivuzeho ko atari ngewe, warangiza ukabyirengagiza ukaza kwandika ibintu bidafite epfo na ruguru. Ubundi muba mwariye cyangwa n'inzara? Nimba barakuriye amafaranga, umuntu anyiyitirira, jya kuri RIB werekane message utanga ayo mafaranga, utanga ikirego, niba mpamagara njyewe nzajya kwitaba. Ariko wiza kwandika ibintu bipfuye umutwe, cyangwa aba ari wowe nzatangira ikirego hejuru kuza gutukana, cyangwa muzi ko gutukana umuntu atabihanirwa. Rimwe na rimwe mujye mugerageza gukoresha ubwenge, ko ntacyo biba bitwaye kubukoresha. Kandi hariho n'abantu babikora, hari nk'abantu banyandikiraga babanje kwandika ibimesaje bipfuye, ngewe nkababera imfura. Hari igihe buriya biterwa n'ukuntu nabyutse, igihe ushaka kunshiraho isoni nkazigushiraho inshuro 1000 kabisa. Ntago igihe cyose ngiye mba nuje, hari igihe ushobora kuza kunsitara ahubwo nanjye nabyutse nabi, nkaguha ikinyarwanda cya kindi cyuzuye ku buryo utanakoramo. N'undi munsi rero hari abanyandikiraga bakambwira ukuntu ngo babariye amafaranga, ibibazo bagize ibiki n'ibiki. Naza nkambwira noneho ima screenshot zawe wishyura uwo muntu, nabimubwira akagenda ntazagaruke, bikancanga se biba ari ukuri? Ntabwo biba ari ukuri. Rero inama nabagira, abantu mwari amafaranga n'umuntu nyiyitirira, kuko si ngewe. Ngewe ntabwo nkeneye ayo mafaranga yanyu kugira ngo ndembeho pe. Mfite imbaraga, nshimira Imana ko yazimaye, nshima Imana ko yandiza akantu k'ubunebwe muri njye. Iyo mbonye ikiraka ndagenda ngakora nkarya amafaranga yanjye. Ntabwo amafaranga y'abanyarwanda yari nkeneye kurya, habe na gato kabisa. Rero nimba uzi ko watanze amafaranga bakayarya, aho kugira ngo uze unuke wigire umuntu umushize w'isoni wa mbere mu gihugu, ujya ujya kuri polisi uvuga uti ngewe uyu muntu namuheje amafaranga yanjye mu mazina ya naya, byagenze gutya, utanga ibintu byose. Ahasigaye akazi kazaba ari akabo, bareba icyo bagomba gukora. Ngewe ntazajya umuntu wongera kuza kungwaho. Ikindi, abantu mwigize abajyanama mu bintu bitabareba, hari injajwe imwe
yaje kwandika ku kiganiro cy'abana banjye ngo nindeke ngo gucuruza abana. Nshuti yanjye bari abana n'abanjye, n'abatwitse amezi 9, haburagaho ibyumweru 2 kugira ngo nuzuze amezi 9, ndababyara kugeza aka kanya. Ndibaza nta n'amata y'inyange agashashi k'igihumbi wigeze ubazanira. Wowe uranyigisha gute kuntu ngomba kurera abana banjye? Wowe nimba ubafite ubaha ubuhe burere? Kubera ibigambo wagiye kwandika. Buriya nibwo bwenge muba mufite? Imana igiye yorohereza abo baziranenge muba mwarabyaye, kuko umuntu aba abona icyo mubahereza kabisa. Abana n'abanjye sindi kubacuruza. Inuza YouTube channel mbashyiraho ni iyanjye, simba nanakubwiye ngo uzubarebe. Urukumva mujye mureba ibintu bibafitiye inyungu mu buzima bwanyu. Niba urebye ikiganiro cyanjye ukumva nta kintu ukuyemo, wanyonze ukagenda. Ntabwo mba nakugushyizemo akagozi ngo nkukurure ngo nkubwire ngo ngwino ndebera ibiganiro. Oya, uraza ukandika igikomenti nk'icyo gipfuye abandi bakagusubiza, wanjijiwe ari wowe. Ikindi kintu nabonye ni uko aba bantu baza kwandika komenti zidafuze, zidafite umutwe n'ikibuno, baba bafite uducano turi hasi bashaka kuzamura. Rero akavuga ati reka njye ku kiganiro cya runaka nandika ibintu bipfuye, abantu bamfateho umwanya baze bandebe. Rero abantu barabavumbuye, mushaka ibindi bintu byiza mukora. Barabavumbuye ibyo bintu byanyu mwirirwamo by'amatiku, by'ibitutsi n'ibiki. Rwose iyo cano yawe nabonye nta muntu waza kuyireba kubera ko watukanye, kuko uba wanditse ibintu by'ubugoryi nyine. Abana n'abanjye, sinababyaranye na musaza wawe, sinababyaranye na so, sinababyaranye na so wanyu, kabone nubwo yaba ari we. Waba bafiteho uburenganzira kuruta mama we na papa we? Ufite ikibazo gikomeye. Reka turekane n'abo bantu baba batazi icyo bashaka mu buzima bwabo, bagapfa kuvuga ibyo babonye. Ariko ubutaha abantu muza kwandika ibikomenti munuka ngo nabaririye amafaranga, ni ukuri namwe nzabatangira ikirego, kuko hari ubwo murengera. Sinabaririye amafaranga mu byumve. Hari abantu bigize mere ku mubyeyi ubu aracyatwite w'abana 3, ubona babwiye nyitangira ibyo byose bitarazamo, wasabye kuzagira ibintu umufasha by'ukuntu niteguye abana banjye. Ngiye gusubiza bikeya, ariko nzi ko hari n'abandi bashaka kubikenera, kuko hari igihe umuntu atwita abana 3 yajya kugura ibintu ugasanga yaguze byinshi, ugasanga yaguze ya valize umuntu agura iyo afite ubukwe, akaba yari yazajyana kwa muganga. Nyine ukagira akantu ko gupanika ibintu ukabigira byinshi, kandi ntabwo aba ari byo. Buriya abana ukuntu bakura murabizi pe. Umwana hari igihe umubyara uzi ngo uzabyara akabebe gatoya ngo ibiki. Ngewe mbyara numvaga nzabyara abana bafite nk'ikiro n'inusu, numvaga bazaba ari bato kuko nazaba ari benshi mu nda, ariko bavutse hejuru y'ibiro 200, 200 gutyo. Harimo utwenda nari naraguze duto cyane batigeze bambara. Rero ni byiza yuko ugura imyenda mike. Niba ari abana 3, ntuzarenze katubare imyenda 30, kuko nibamara kuvuka inyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi 2, umwana arakura bitangaje, ku buryo utangira kuvuga napfushije ubusa, nagize gutya. Rero igihe usanga ubabyaye ari nabo ba mbere. Icyiza rero ugura imyenda mike pe, valize ukagura iringaniye. Apana nawe kugenda kwa muganga umeze nk'umuntu wahukanye. Ugura bikeya, nta mpamvu yo kugura ibintu byinshi. Wenda ibyinshi ushobora kugura nabonye umuntu akenera iyo afite abana b'impanga rwose ni pampa pe. Ababyeyi tugikoresha pampa, dufite noneho impanga dukoresha pampa nyinshi. Usibye ko ubu ngewe alhamdulillah ubu bagabanyije gukoresha pampa cyane, ko ku manywa ntibacyambara pampa, bajya muri po. Hari n'umuntu wanditse comment ambwira ngo nzamubwire icyo nakoresheje nimba abana banjye batakinyara ku buriri. Sheri, nta kindi kintu kidasanzwe nakoresheje usibye kuba yakwinyarira akubita ku kibuno nkambwira ko ari bibi, agomba kuvuga po. Nuko ariko ku manywa iyo bagiye kuryama umuntu abanza kubashyira kuri po, bakaryama bakabyuka batanyaye ku buriri.
noneho nijoro iyo bagiye kuryama tubambika pampa. Urumva nsigaye nkoresha pampa 3 ku munsi, mbere narakoreshaga pampa zirenga 10. Rero umuntu ufite akabebe gato, abana batoya, murambabura ndi kwibanda ku mpanga z'abana 3 rwose ukenera pampa. Nibyo bintu ushaka kugura ari byinshi niwicuza impamvu waziguze, pampa na renjete. Ikintu cya mbere mubyeyi ni ukugura imyenda itari myinshi, kuko niho hantu honyine umuntu yaguze imyenda myinshi asanga amafaranga yarapfishije ubusa. Ikindi kintu, umwana w'uruhinja njyewe ntabwo nakugira inama yo guhita wifata ukajya kumusiga, yaba ku mubiri yaba hehe. Kwa muganga nabonaga baboza bakahita banabasiga, n'abanjye barabibakoze, ariko bamaze kugera mu maboko yanjye nyuma y'iminsi, uwa mbere namunye mu minsi 4 nigeze kubivugaho, njyewe ntabwo nongeye kubasiga hose, kuko kwa muganga barabasigaga hose gikotori rwose nta kintu bibatwaye, ariko njyewe ntabwo nahise nkomeza kubasiga ahantu hose, narekeye aho kugeza dutashye. Rero tumaze gutaha, amavuta ya mbere nabasize yahe mana yanjye, nabasize yahe, nibagiwe izina. Hari amavuta nabasize sha arabanga pe, bamera nabanje kubasiga Monstera, hakaba harimo 2 muri bo yarabanze, undi umwe aramukunda pe, ubona anasa neza. Noneho nza kuyavaho uko byaramvangaga kubaha ibintu bitandukanye, mfata umwanzuro rero kubahuriza ku kintu kimwe, nibwo naguze Zwitsal. Iyi Zwitsal ni nziza, nuko nasanze hano barayishishuye, mfite ibicupa 2 ariko n'ubundi byose hano birashishuye, sinzi ukuntu baba babigenjeje, ariko Zwitsal aya mavuta ababyeyi benshi barayazi. Ikiza cy'aya mavuta rero, iyo ufite umwana ufite uruhu rugoye, nyine uruhu rwe rufite nk'utuntu, nka Talha yari afite utuntu hano gutya, twamusiga ukagira ngo ntabwo twamusiga, igihe cyose ukaba wahora umusiga ariko tukanga gushira. Nangiye kumusiga Zwitsal byahise bishira. Noneho yamareje y'ababebe yo gushyuha n'ibiki mu ijosi, Michael nawe arabigira, ariko icyo gihe mbere ntaratangira kuyabasiga bwabaga buhari bukanamurya akabushima. Noneho nangiye kuyabasiga hakajya haza nyine uduhere tw'ubushyuhe, ariko ntidutume yishima, ikindi ntidutinde ku mubiri tukahita tuvaho. Inyindi wanjye, Haruwa wanjye rwose nta bibazo ajya agira uw'abandi bijyanye n'amavuta n'ibiki, ibyo wamusiga byose. Nigeze no kumara nk'ukwezi ntabaguriye ino Zwitsal, mbasiga iyi Movit. Njyewe ubu bishoboka n'aya mavuta yabaho amanini kuri aya niyo nagura, ibyo bitamendesha, niyo mpamvu mubona naguze iki Movit kinini. Nigeze kuyibasiga ariko mbona bamwiri gutuma bamera nabi hano mu gahanga. Hari ukuntu uyu mwana yamenyereye kwisiga amavuta nk'aya ngaya, ukajya gukubitaho gikotori bita byivanga, ukabona ntabwo ari kumera neza nyine. Nicyo cyatumye ndeka kuyibasiga, ariko ku masusu dushyiraho n'ubundi no gikotori. Iyi Movit ni sawa. Hari ikindi gikotori ninyibona nzakibereka, nananiwe no gufata izina ryacyo kuko ukuntu cyambereye kibi. Wibaza igikotori usiga umwana ku gisusu ariko ukabona ko ari kibi. Icyo gikotori rwose nagisize umwana wanjye ku gisusu biranga, ariko iyi Movit byari bimeze neza. Ikindi kintu, izi renjete ni nziza, ziragira. Izi renjete zibamo amazi menshi, singiye kuvuga izindi renjete zifite amazina akomeye ariko zitagira amazi. Ubwo abantu bazikoresha mwahise mumenya izo arizo, ariko izi renjete zigira amazi. Sinzi ba nyirazo, ntabwo ndi kubamamariza, ariko zigira amazi byataye. Bagiye kurya papa, ngaho genda shari, aka ndi kwifotora sibyo, ngaho genda kurya, genda kurya, genda sheri, iyi tapi genda uyirebe mu gikoni, nako hari ahantu. Oya genda
itapi genda genda sheri ehe izi renjete ntabwo nziba nyirazo sindi kubamamariza mutagira ngo niyo mpamvu ariko ziroroha hano harimo piyesi 200 sha ibindi bintu nibagiye kubabwira renjete abana njye bakiri bato twazikoreshaga yeba wowe ari nyinshi ariko usibye ko hari n'igihe binaterwa n'abantu nyine muba mufatanyije kurera abo bana kuko hari umuntu uba ukoresha ibintu byinshi mu kaboko kiwe hari n'ubuzi gukoresha ibintu bikeya kandi bikagenda neza renjete na pampa kubigura uri umubyeyi witegura umwana ukagura byinshi rwose nta kintu bitwaye ubwo rero iby'abana simbisoje ngeze kuri njyewe hari abo bamama 3 nababwiye bari Canada niba bose ariho batuye sinanabyibuka neza nararize bigeze nyine kumbaza ku bintu bijyanye n'amavuta nisiga nkeka ko bashaka kuba batari barabonye iki kiganiro cyanjye kuko umwaka ni mwinshi ikiganiro kimaze umwaka ubwo wenda n'amezi arenga ushobora kuba batarasubiye inyuma ngo bakirebe ariko reka mbasubizeho inyuma gatoya aya mavuta nayisize mvuye kuri Françoise Bed niyo nisigaga nyivaho nisiga aya ngaya ya Lipikari ariko nisigaga bombe noneho nza guhura n'umukobwa buriya kumenya ibintu bijyanye n'uruhu rwawe ni byiza nk'ubu nshaka kukubwira amavuta ibintu mba ndi kubabwira ni ibintu biri natirere ntabwo ari ibintu by'abantu bisizeho amavuta atukuza ukaba sinitukuza uko nsa niko mva ahubwo inzobe yanjye yaragabanyutse ndi umwana yari nyinshi cyane mfite n'ubusatsi bw'umutuku pe ubona bitameze neza ariko ubu ngubu yaragabanyutse ntabwo nigeze nisiga amavuta atukuza ntabwo nitukuza icyo kintu mu cyumba hatazagira umuntu mbaza ngo ari amavuta asarakesha oya ni amavuta asanzwe ni nk'uko wakisiga andi iyo ari yo yose nisize iyo Françoise ndayisiga igihe kinini noneho hari mukuru wanjye uba Belgique yaje inaha anzanira amavuta ayo ngayo ya Françoise nari mfite n'irindi cupa noneho ndagenda nyamarana igihe kinini nkajya nisiga ariko nafunguye ngo ndebemo imbere nsanga amavuta ashaje yabaye umuhondo kubera iki nari nyamaranye igihe nshobora kuba byari nko hejuru y'umwaka kuko nisiga amavuta make pe nisiga amavuta make ku mubiri simbabeshye ngewe kwisiga umubiri wose bintera ubunebwe ntabwo ariko mbikora buri munsi noneho nyavuyeho koko yari yamaze nyine mbona ntazi ukuntu ndi kumera nibwo nagiye kuri Lipikari nakumita nisiga bombe nibwo nahuye rero n'umukobwa arambwira ati bombe niyo abantu bafite uruhu rufite ibibazo bafite nk'ibiheri utundi tuntu turi ku ruhu ati izajya ituma wumuka cyane kuko mu maso nyine wabonaga asa neza ariko ku mugani we numagaye ukuntu mu maso arangije arambwira njye nisiga le ubu rero nisiga Lipikari ariko le ndaza kukabereka neza aya mavuta ni meza pe ariko nkeka ko kuri iyi nshuro nanjye nkeneye kujya kubonana n'umuganga w'uruhu kuko mfite akantu k'ubunebwe uyu munsi ni kwa mbere nta siporo nakoze naryamye tumba mbere maisha nyuma ubunebwe buramfata ariko nari ndi kubabwira nanjye nkeneye kubonana n'umuganga w'uruhu kuko mfite allergie zikabije sinzi nimba muri kubibona mu mutwe wanjye nta mwanda urimo ibisuko yego kuri byatangiye gusaza ariko ntabwo nibaza ko najya mfuka ibintu nkabimarana ukwezi kumwe nkahita nyine mpinduka n'ibiki bishobora kuba ari uburwayi bw'uruhu nkaba mbeshyera imisatsi ubu ngomba kubonana n'umuganga w'uruhu nkamenya ukuntu bimeze ko ushobora gusanga amavuta nkeneye kuyavaho ko nari ndi gutekereza nindamuka ntahise ngenda ngo mbonane na muganga w'uruhu nzaba ndetse iyi Lipikari nkisiga Zwitsari nkunda n'ukuntu ihumura neza bya hatari kandi aya mavuta ntagahenda aya mavuta nayaguze 16 kandi mu minsi yashize bari bayagabanyije rwose iyo yahenze cyane yahenze byakabije yabuze ni 17 ariko ubu
ni Imana yonyine. Noneho nabanale abisiga bome ndabasuhuje. Aya mavuta arahenda, ni meza pe ariko arahenda. Singiye kuvuga ibiciro hatagira umuntu uvuga ngo ni ukwihamagara, ubishaka aze kubaza. Ikindi rero ni aka kadiyodora. Aka kadiyodora ni keza ku muntu ushobora kuba afite ibibazo byo kubira ibyunzwe, ukabona nk'ishati ye yatose cyangwa akazana icyunzwe wagira ngo ni nk'iki ngagira ye baba we, cya cyunzwe nyine wumva nawe ubwawe kuvuga ati Imana mfasha nahe nubwo ntihagire umuntu duhura, ntihagire umuntu uza kunyihoberesha. Nimba ugira ikibazo cy'icyunzwe, kandi akenshi hagiye biterwa n'akazi, mu kazi kagasanga wirirwa wirukanka ugenda ugira gute. Niba udashaka kubira ibyunzwe ngo nyine bize inyuma cyangwa ku myenda yawe byuzuriraneho, wakigura kano kadiyodora kagura 3. Ni keza gahumura neza. Habaho black kuko iyi ni black, habaho na blue, habaho n'iki n'umutuku wayo. Ikindi rero aha hantu tugeze, aha niba ugeze kuri iki gikarito uri umugabo busimbutsa ndababeshya ariko n'umugabo yabyumva. Izi ni protege silipe. Izi protege silipe nizo ngewe nkoresha, ni nziza mw'abantu. Iyi ni large, sinzi niba muri kubibona. Iyi ni large kandi large niyo nziza, apana kujya kugura akantu kaba kareshya nka gutya ugasanga n'ubundi nta kintu bimaze. Iyi large ikwirwa ahantu hose. Iyi protege rero ni nziza. Reka mbabwire, hari nk'umuntu uba usanga urajya ahangaha wanyweye amazi wagize gute, uragenda usobe nturibona uko witawaza, cyangwa se nimba ubona nuko witawaza ntufite akandi kantu uri bwihanaguze ngo wumuke, ugatuma ikariso yawe imera nk'iyatose, hakazamo akantu kameze nk'agahuye cyangwa uruhumbu. Iyi protege ntabwo ihenda, igura 5,500, iba irimo utuntu 50. Utu tuntu 50 rwose watwambara iminsi myinshi ariko ukaba umeze neza, ukaba uhumura. Wenda tureke guhumura nyine byo guhumura kuba wowe wumva nta mwuka wawe utambuka ngo ujye mu bantu ngo wumve umuntu urimo uramwishisha. Ikindi ushobora kuba urwaye n'ama infection uri mu gihe cyo kwivuza ariko nyine bikiri kuza kandi ugomba kujya mu kazi, ugomba kujya hehe, jya wambara protege silipe. Kwambara protege silipe ni ubusirimu. Ubusirimu ngewe nemera ni ukugira isuku. Nimba iyo myenda yawe ibiri ufite imbere n'inyuma ubasha kuyifura ukiyitaho, ubwo ni ubusirimu. Ntibazakubwira ngo ubusirimu ngo ni ukujya ngo kwifotoreza ku biryo by'abandi, ngo ubusirimu ngo ni ukwihomeka ku bakobwa mutari mu ku rwego rumwe ngo ukunde ugendane nabo, ngo nawe umuntu ngo ukubonye ngo abone ko ugendana n'abantu basirimu. Ubusirimu ni isuku, ubusirimu ni ukwiyitaho, ubusirimu ni ukumenya aho ukwiriye kuba uri, ni ibiki ugomba kuba uri gukora. Ntabwo ubusirimu ari ukwihoma mu bintu by'abandi. Inshuti zanjye, ku gitsina gore iyo gahunda ya protege silipe ni nziza. Niyo uyambara ntupfa kurwaragurika utuntu twari two twose ubonye. Iyo uyambaye ikanda urikuraho ugashyiraho iyindi. Birashoboka ushaka kujya ahantu mu bukwe ukirirwa unywa fanta zaho nk'aho ari cyo cyakujyanye, ariko usoba ntumbeshye ngo hari ahantu habereye ubukwe ngo uba wizenga ukuntu hameze neza ngo buri bubone amazi ngo ukitabaza cyangwa n'ibiki, ugasanga urahagurutse n'udukarito ugiye mu kare. Mu kandi kanya waza kwicara imikenyero yashyushye nawe washyushye, tugatangira kumva akantu kakuka gashyushye kazamuka katameze neza. Simbabwiye, mumbarire mugerageze kwambara protege silipe, muzanshimira nyuma. Ni nziza waba urwaye waba utarwaye. Niba ufite n'umwana ujya ku ishuri wamaze kuba inkumi, kamugurire kamwe ajya ava mu rugo akambaye, utundi 2 dushyire muri bag, arajya gutaha saa 11 yadukoresheje, umwana ameze neza adafite akantu k'agahuyu. Hari ibintu ngiye kuvuga, ariko hari ahantu hamwe nagiye kwicara, hari ikigo cy'amashuri,
haza abana b'abakobwa, aho nari nicaye hari hemerewe kwinjira abana b'abakobwa gusa, baraza ariko ikintu cya mbere wumva ni utuntu tumeze nk'udukari. Tubisimbuke mwabyumvishije. Iyi korogati rero, iyi korogati sinzi nayizanye muri bino bintu nibagirwa nyine nyirekeraho, niyo mpamvu nyivuzeho, ariko iyi ni umuti. Ni umuti niyo nkoresha kuva natangira. Hari abantu bigeze kuvuga ngo apareye ngo nzambaye ngo nimba ari imyaka 5 nambaye apareye igihe bwa mbere nambara apareye narazambaye, nyuma nambara retainer nabi nzikuramo, nongera nambara apareye. Noneho ahantu nakoreshaga hari muri prive kandi nkabona ibintu byabo ntabwo ndi kubaza njye na muganga ntituri kubasha kubahiriza gahunda, hari ukuntu biri kugenda nyine bitagenda neza. Noneho biba ngombwa ko njya kwivuza ahandi kuri Legacy, ubu niho nivuza. Biba ngombwa rero ko ariho nangirira, nambara na apareye zo hasi, imbere zari hejuru gusa. Biba ngombwa ko nambara n'izi ngizi nyine banakuramo amenyo, nigeze kubivuga n'ibiki byose, ariko ubu urugendo rugeze kure, ngira ngo ndi mu nzira zo kuba nazikuramo. Rero iyi ntabwo ari korogati gusa, ni n'umuti. Niwo muganga wanjye yanyandikiye, mwiza gukoresha ku muntu ku byo yasanze nyine biri mu menyo yanjye. Ntabwo nakugira inama yo kuvuga ngo ugende uyigure ngo ni nziza, ngo ituma amenyo ngo cyangwa ibiki, oya. Ni umuti kereka ari muganga wabonye ko bijyanye n'amenyo yawe ukaba wayigura. Korogati nzi nshobora kurangira umuntu, kereka nk'umuntu urabona abantu nka gutya ushaka kurya umwembe mubisi ukumva utuntu turakuriye ku menyo, nyine ufite utuntu ku menyo, se navuga gute, nka kumwe bakuba ikintu hasi ukumva birakuriye. Iyo ukoresheje Sensodyne Rapide biriya bintu birashira. Niyo ufite amenyo yacukutse kurya, iyo ukunda kuyikoresha birashira, ko nayo narayikoreshaga. Umugabo wanjye ni nayo akoresha, ariko njyewe nkoresha iyi ngiyi rwose. Iyi byingi mubyirengagize. Ikindi, uyu mufuka wanjye hari abantu bibajije ibintu ngendanamo, kambasubize. Ni igihiga, ni indarara yanjye igendamo iyi mashini. Ngendanamo ino mashini yanjye. Iyi mashini imfasha kwa uploadinga video zanjye mubona kuri YouTube. Akenshi nkora reka mbabwire, niba ari Norvege, niba ari ikibazo cya internet nkoresha ntabwo mbizi, ari igihe nshyiramo video zigatinda, nkaba mvuye hano ngiye nko mu mujyi zikajyamo, nta mashini najyanye ngo byibura ibindi bishyiriremo ngo nsohore ikiganiro. Nkongera nkitekereza ukuntu ngiye kumanuka umusozi nkaza nkagira gute, umva agahinda karanyishe. Nimba hari umuntu utuye Norvege ugira YouTube channel akaba afite internet akoresha akabona yihuta, ndakwinginze umbabare uyimbwire nanjye nyigerageze, kuko ari igihe nkora udusafari nkasanga nibagiwe icyo bikanira umujinya. Habamo iriya mashini, iyo nayigendanye nyine akenshi haba harimo iriya mashini. Ino agenda yo nyitwara ahantu hose, niyo nandikamo ibintu bya filime. Iyi ngiyi yo ni nshyashya, iyi ni nshyashya yo hari ibintu nenda kwandikamo bishya. Imana imfashe nze kubasha kubishyiramo uyu munsi kuko nibwo mbyifuza. Hakaba iyo nagendanye kano karacitse, iyo nagendanye isakoshi buri munsi, kabone nubwo wenda nshobora kuba nayisize nzi ko ntari butinde, aka ngaka ngatwara mu ntoki, wenda nkaba ngateretse mu modoka nkaza kugakoresha, sinshobora kugasiga. Aka niko nandikamo ikintu cyose nahashye. Aka ngaka mwarakamenye nayo kavuze inshuro nyinshi. Ikindi haba harimo nyine protege, haba harimo ekuteri, izi zo nizijya zivamo hano. Nakuye kava kuri telefone mbanyenazemo hano. Mw'abantu mwe nkunda Tom na Jerry kubi, haba harimo n'aka gatambaro. Ni ibyo bintu biba birimo hano. Ubundi hari n'igihe haba harimo umugozi w'imashini, ariko hari umwana w'inshuti nawutije ntiyatirura ngo asubizemo hano. Mwana wanjye wajya utira ukanatirura.
So, abantu rero mwibajije ibintu njya ngendanamo hano, ndibaza mbamaze amatsiko. Ni ibyo njya ngendanamo, nta bindi birenze. Wagira ngo ko hari akantu mbuze. Abantu mwambajije amavuta nisiga, nayaberetse, ndacyari kwisiga Lipikar, ndacyakoresha izi protege. Ikindi kintu, aya mavuta nababwiye, umuntu mukuru yayakoresha, umwana yayakoresha. Nimba ufite uruhu rwakunaniye waragerageje aya bikanga, uzagerageze n'aya ngaya, kuko ndi kumva nshaka. Aya mavuta ni meza, ni ukuri ni meza, noneho aroroshye. Aroroshye. Nimba ukunda ukuntu ababebe nyine bahumura, n'aya mavuta wayisiga. Ngewe ubu ngubu arimo hano ni dukeya, nashiramo nicyo kiri ku mutima wanjye cyane, nzahita nisiga aya ngaya, ubundi ndebe ko ibyo bibazo nibaza bizaba byashize. Umva, nimba hari ikintu ntabasubije munyandikire muri komenti, mumbwire nzagikoreho. Ikindi, abantu mwifuza ko nabasangiza horeri ijyanye y'ibiryo byariko by'abana, wenda kuva ku myaka 2 kuzamura, cyangwa se kuva ku mwaka kugeza ku myaka 2, kuyo ndi gukoresha ubu ngubu, kuko itandukanye n'iyo mperuka kubaha. Niba hari abantu muyifuza, n'iyo mwaba 2, mwandike muri komenti, ikiganiro gikurikira ntahita nyibakorera. Imana rero ibamera umugisha, Imana ihaze ibyifuzo byanyu. Sinagenda ntababwiye ko muri Sunroot bafite product nshyashya ya powder igabanya ibiro, umuntu afata 2 ku munsi. Niba ufite ibiro biri hejuru ya 80 kuzamura, wabahamagara kuri 079 20 36 510 bakaguha iyo product. Bafite product nziza z'abadamu, abantu mukoresha onapo, zikagira ibintu bimwe na bimwe zihagarika, cyangwa zigatuma hari ibintu utiyumvamo bimwe na bimwe. Mwabahamagara bakabafasha. Abantu bafite ibibazo by'ama infection, barahari ngo bakwiteho. Kandi ikindi, murabizi ko ibintu byabo byose aba ari umwimerere, ni ibintu biri naturel, ni ibintu nyine bitongeyemo. Mubahamagare rero, babiteho, babafashe. Reba, kuba ibisuko byanjye bitaragira ukwezi ariko bikaba byazamutse bingana gutya, ni ukubera ari amavuta yabo. Amavuta yabo akoze imisatsi. Ikintu gihari, akoze imisatsi akanavura imvuvu. Impamvu rero ngewe nsigamo, hari nubwo mba mbona nakabije, hari igihe nsigamo 3 mu cyumweru. Ibi bisuko kuva nabisuka maze gusigamo inshuro zigera muri 4. N'ubu maze gusigamo inshuro zigera muri 4. Hano hagati ho mberetse mwakumirwa, ushobora kugira ngo hari mbimaranye igihe kinini, byarazamutse. Ari amavuta yabo rero akoze umusatsi. Mugende babiteho, ndabakunda cyane. Abantu mwarebye ikiganiro cyanjye kugeza kuri uyu munota, Imana ibamere ibyiza. Bye.